Mwaramutse neza inshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka abaho umugisha abarinde, Uwiteka Imana Nyiringabo abaho umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, usumba byose Imana ihoraho ibaho umugisha ibarebe neza ibahe amahoro. Bavandimwe, maze iminsi ntanga ikiganiro kijyanye n'ibintu byagiye bikorwa na Eglise Catholique. Ibyo bintu nagiye mvugaho, natanze link umuntu ashobora kubibona cyangwa lien. Muri iki kiganiro muraza kureba hasi, muraza kubona aho mushobora kubibona, ndashyiraho link. Ariko noneho njyewe igitabo mbifitemo cyanjye bwite ni igitabo cya kera, ku buryo hariho link umuntu afata yayifungura agasanga amafoto amwe n'amwe yavuyemo. Noneho nibyo ejo bundi twarimo tuvugana n'abantu banyereka iyo link, bakanyereka kuri mashine zabo ibirimo, nkabereka ibyo mfite, kandi ari titre imwe, ari link imwe, ugasanga ntabwo bihuye. No kubera iki? Hari abantu bagiye bafata ibyo bintu bakavanamo ibyo bashaka, bakeditinga ibyo bashaka, bakabisohora kugira ngo icya kintu kibi cyane giteye isoni kiveho. Ariko ibyo mfite nakwereka ntabwo ari ibyo niyandikiye. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, imyaka, amatariki byabereyeho arahari. Icyo ni icya kabiri. Cya gatatu, ibyemezo ndetse na za decret cyangwa se amateka yagiye acibwa n'ibiki byanditse mu bitabo byinshi, ku buryo iyo urebye urabibona, ku buryo utavuga ko ari ibintu nahimbye. Ibi ngibi ese intego mbikorera ni iyihe? Mfite iyihe ntego ni ukubivuga? Abanyarwanda dufite ukuntu twababaye, ntabwo nirirwa mbisubiramo, mwese aho muri murabizi. Kuva kera twakoze tubona insengero, tubona imisigiti, tubona abirirwa babwiriza mu nzira n'abagira gute. Kuva kera ntabwo twasobanukiwe ikintu kibaho ngaho gituma hari igihe kigera tukabona abantu barapfuye, barashize, abandi barafunzwe, abandi gutyo. Bamwe barahunze, abandi barishwe, abandi barishe, abandi baratorongeye, abandi babura ibirengero, abandi gutyo. Muri ibyo bintu byose hagiye habaho ko abantu bagiye bahungira ahitwa ko hari Imana. Aho ngaho hitwa ko hari Imana ntabwo bigeze bahahungira ngo bahakirire. Ntawakiriye na rimwe aho hantu. Iyo ushaka Imana uba ushaka gukira, ushaka kubaho, ushaka ubuzima, ushaka ubugingo. Ariko niba ugiye aho ahitwa ko iri ntuyibone, bifite icyo bivuga. Niba wa wundi uyikwigisha uhagiye noneho akaba ari ukwereka ko nta naho akuzi, akakunyuza iyo ashaka, ibyo nabyo ni ikindi. Ibyo wenda sindi bujye muri detail, kuko umubi ava impande n'impande. Kuba mubi ntabwo bisaba kuba mu idini riniri. Idini iryo ari ryo ryose umubi abamo, kandi idini iryo ari ryo ryose umwiza abamo. Sinavuga ngo ni mu bwoko n'ubu, mu bwoko ubwo ari bwo bwose umwiza abamo kandi n'umubi abamo. Ariko icyo nshaka kuvuga, mu ntangiriro za colonisation ibihugu byarateranye by'ibihangange kuva kera cyane. Uyu ni umugambi w'umubi wo kugira ngo bagire imbaraga mu kudutegeka, bagire imbaraga mu kutuyobora. Bashyiraho ibintu, barabyubaka. Hagati yabo bakajya bajya impaka, bakavuga ati ariko ibi ngibi si byo, ariko tubihindure gutya kugira ngo bazabyemere, tubigire gutya. Hanyuma icyo nicyo ndimo mvuga, kugira ngo urebe icyo ngicyo uhagazemo urengera bujiji cyangwa se urengera buhumyi, urebe icyo ari cyo.
gusa mu bintu bagezeho, hari ikintu bagezeho mu buryo ntashidikanya rwose. Icyo kintu bararashe barahamya, bahanaguye ubwonko bw'abantu. Ni ikintu gitangaje kuba umuntu ashobora kubona ibintu nk'ibi ngibi byanditse kandi no muri Vatikano ubwayo bihari, yarangiza akayirengera avuga yuko irimo itukwa cyangwa se yandagazwa n'umuntu w'insibika cyangwa icyo ashaka kunuka icyo ari cyo cyose, ngo ndimo ndanduza iki. Ariko noneho muri ya Eglise Katolike arimo bo barasabiye imbabazi ibyo bakoze. Murumva uwo nguwo ntabwo aba yaragize ikibazo, ahubwo we ubwe c'est un danger public, we ubwe ni ikibazo ku bantu, kuko uwo nguwo ni wa wundi ugira ya fanatisme ku buryo ashobora kwica abantu arengera ibitirengera. Kuko niba Gatolika yo ubwayo cyangwa n'andi madini yisabira imbabazi, hanyuma wa wundi urimo akavuga yuko ibyo bintu Gatolika itabikoze kandi yo yasabye imbabazi, uwo nguwo murumva uwo ari we? Simbizi uba wumva uwo muntu uwo ari we. Angaje we intego yanjye nuko mu myaka Uwiteka yashimye ko mfite muri buno buzima, naranyagiwe. Icyo ni kimwe, nyagiramwe n'abanyarwanda bagenzi banjye. Ibyabaye muri kino gihugu nari nkanuye, nararebaga. Uwo ntazi se nzi nyina. Icyo navanyemo ni kimwe nuko umunyarwanda yababaye peke yake, ntumbwire ibindi. Umunyarwanda yarababaye. Hanyuma nza kureba nsanga mu bintu byatumye umunyarwanda ababara hari ukutimenya. Icyo ni kimwe, hari ukutamenya ikimuri imbere, kutamenya aho avuye ngo ashyireho umusaraba atangire ubuzima bundi bushya, ahubwo agashaka kureba ahazaza ataratunganya naho ari muri uwo mwanya, ndaro présent. Donc mu gihe arimo nyacyo ntagitunganya, ahubwo agashaka gutunganya ibizaza, ariko ibiriho muri uwo mwanya ariho byamunaniye. Arareba hariya hakurya. No, banzo utunganya aho uhagaze, mu gihe uhahagaze, mu buryo uhahagaze, n'inzira uhahagazemo. Ndavuga nti rero mu busibika bwanjye, nibura nzave ku isi ngaragaje iki kintu, abantu bazamenye cya kintu icyo ari cyo, icyitwa amadini. Ntabwo mvuga idini rimwe, ni amadini. Hanyuma ayo madini abantu bamenye ngo ni iki bafite imbere yabo, ni iki kirimo, ni iki kivamo. Ese twakubiswe gutya, twanyagiwe gutya adahari, ni iki yatumariye muri icyo gihe kibi? Imana iriyo twabwiwe twayibonye ryari? Mu bihe bikomeye u Rwanda rwaciyemo abavandimwe, nabonye abagira neza benshi. Hari abatabaye abantu bicwaga, hari abemeye barapfa. Urugero natanga, muzajye mukarange hariya i Kayonza, mubaze umupadiri witanze yanga gutanga abantu, baramwica. Kandi ntabwo yari afite ikibazo cy'amoko, ariko uwo ngo yahagaze mu muhamagaro we wamujyanye nk'uko yaragiye agiye gushaka Imana, arengera abantu. Ariko nabonye n'undi mupadiri wari ufite imbunda ayivanamo ararasa. Bavandimwe, ibi ngibi mba mvuga ni ukugira ngo imenye ushaka Imana kandi mu nzira ya Christus ordo, cyangwa muri ordre christique, cyangwa inzira n'umurari bya Kristo. Kuko usibye Kristo w'igihangano uyu nguyu w'ejo bundi bazanye, ariko hariho réellement un Christ. Donc mu buryo bwo mu mwuka, inzira ya Kristo iriho, ahubwo abantu kutayimenya. Niyo mpamvu bemera buhumyi baje gukora ku buryo bemera bamaze igihe babamo babwiriza abana babo, hanyuma babuze imbaraga zo kusenya ibyo ngibyo ngo babwire abana babo batangire biga ukuri, bimenye bagire gute, nuko bakavuza abahanda.
ça je m'en balance, tu peux crier tant que tu peux, ariko ntabwo bibubuze yuko ukuri guhari, kandi abakugenewe nk'abana b'Imana bazakumenya. Iyo nzira ya Christus Ordo niyo ikubwira ngo muzamenya ukuri kandi kuzababatura. Alors libre à toi, niba ushaka gukomeza kuba imbata, njyewe icyanjye nzaba naragikoze, narakubwiye ibyangombwa, narakweretse naho wabishaka, hanyuma ubundi tu peux aller vaille en enfer si tu veux ou au ciel. Alors njyewe mon travail icyanjye mba nagikoze. Aha ndashaka kuvuga yuko bavandimwe, ntabwo nyobewe risque mfata mvuga ibi ngibi, ariko iyi nzira nayigiyemo nabitekereje. Inkuba n'ibirabyo byo muri iyo kiliziya gatolika cyangwa no mu yandi madini ndabitegereje, ariko nzave hano nsubira kwa data mfite icyo moze, mfite icyo maze, mfite n'icyo mpetse nk'umuzigo. Nzajya kwereka data inti dore uko nagerageje dawe, ni ibi nari nshoboye, hanyuma ibindi ni ibyanjye na data. Inzira bizacamo ntabwo inteye ubwoba, mbibabwiza ukuri, kuko narungurutseyo ndahazi. C'est une affaire de quelques secondes, ni ibintu bimara udusegonda dukeya dipart. Rero napfa ndi imbwa y'ingegera y'amafuti mbonye ukuri sinkwereka umuntu ngo adasitara. Niba imbere hari umwobo sinkukwereke, ndi ingegera y'amafuti aho ngaho y'amazirantoki, ndakukwereka rero, hanyuma babinzize, oui je vais bien, ariko nakwerekanye. Rero bavandimwe, ntimukagire ubwoba wenda ngo nzagira ubwoba bwo gukomeza kubivuga cyangwa iki, non pas du tout. Kandi niba hari abo twakoranye baranzi, ntabwo no mu busore bwanjye nigeze ntinya urupfu. Icyo kintu n'ababikeka babyibagirwe kabisa. Abanzi muranzi, abo twakoranye, si ukwirarira, si ukwishyira hejuru, ntabwo ntinya urupfu pour la plus simple raison, kuko nzi urupfu icyo ari cyo. Nzi ko ari ugusubira mu rugo, ntabwo ari uguheranwa, ntabwo ari ukuzimira. No, ntabwo ntinya. Ibyo nabimenye nkiri umusore, nkiri mutoya. Niyo mpamvu abanzi mu bihe bibi bikomeye bafite uko bambonye, bafite n'uko banzi. Ibyo rero ntabwo ngira ubwoba bw'urupfu kabisa, ariko umwana w'Imana nzamubwira ukuri, abahatuke yo gukomeza guheranwa n'ikinyoma kiyoboye isi. Aya madini yashyiriweho kuba un instrument de domination mondiale, donc yashyiriweho kuba igikoresho bategekesha abatuye isi, cyane cyane bagamije guhabya no kuyobya umwana w'Imana. Iyo yari introduction numvishe iri qui s'impose, yari ngombwa muri uyu mwanya. Twari twagarukiye ku mwaka w'1500, aho nari nababwiye yuko ubuhenebere bwari buri muri kiliziya gatolika mu mwaka w'1500, bwageze aho Papa Leo wa 10 ashyiraho itegeko ryitwa camera tax, ryari rigizwe na article 35 byahaga imbabazi ibyaha, byatangaga imbabazi kubabarirwa gusesuye ku byaha byose bibaho bishobora gukorwa. Upfa kuba watanze amande akajya mu bubiko bwo kwa Papa. Ahangaha nafashe article zigera ku 8 nk'uko nabibabwiye, aho bavugaga yuko umuntu witwa ko korera Imana naramuka asambanye n'abashiki be n'abakobwa be n'ababyara be n'ababereye nyirarume cyangwa n'undi mugore, azababarirwa atanze amande y'amarivre 67.
Article ya kabiri kavuga yuko un ecclésiastique, barabisobanura, niba uwo nguwo wihaye Imana asabye imbabazi kuko yakoze ibyaha bidasanzwe ku mwana cyangwa ku nyamaswa, baravuga ubusambanyi, dore gusambanya umwana yaba umukobwa yaba umuhungu, cyangwa gusambanya ihene cyangwa intama cyangwa inka, ashobora kubabarirwa atanze amarivre 131. Iyi kamera taxe mubyandike nk'uko wandika kamera, ya kamera iba kuri telefone, kamera bisanzwe, hanyuma taxe bisanzwe umusoro, mubyandike hanyuma murebe ikirimo, hama mubone kuba imvuza rusaku n'imvuza rusamu murengera ibitirengera. Ngo kuba padiri biremewe yuko bashobora kubana mu buryo bw'ubuhabara n'umugabo ufite umugore cyangwa n'umugore ufite umugabo, cyangwa se n'ababyeyi bawe bwite, mukabana musambana, upfa kuba watanze amarivre 76. Imwe yari article ya mbere, indi yari ya kabiri, indi ni ya gatanu muri iyo ngiyo kamera taxe niyo ngezeho, indi ni ya 9 ivuga ngo umupadiri niyica umurayiki ashobora kubabarirwa atanze amande y'amarivre 15. Wa wundi ad patres bakagenda kuba batanze amarivre 15. Hanyuma article ya 10, ubwo kuri njyewe ahangaha ni ya gatanu ndimo nsoma, ariko muri kamera taxe ni article ya 10 ivuga ngo umwicanyi niyica umuntu umwe cyangwa babiri cyangwa benshi umunsi umwe azatanga amande y'amarivre 15 nk'uwishe umwe. Gusa apfa kuba yabikoze umunsi umwe. Niba wishe umuntu umwe cyangwa ukica babiri cyangwa ukica 100 ariko ukabica umunsi umwe, uzatanga amande y'amarivre 15 nk'uwishe umwe, apfa kuba wabikoze umunsi umwe. Article ya 14 muri iyo livre code ya kamera taxe, article irimo ya 14 ivuga yuko ngo umuntu wishe umuvandimwe we cyangwa mushiki we cyangwa ise cyangwa nyina yababarirwa atanze amarivre 17. Hanyuma umuntu ushaka kugira garanti y'imbabazi ku byaha byose biba ku isi, ibyo yaba yarakoze, ibyo yaba arimo akora muri uwo mwanya, n'ibyo yazakora mu gihe kizaza, byose akaba azi yuko nta na kimwe azabazwa, yakwishyura amande y'amarivre 168. Article ya 29, munasobanukirwa impamvu mubona abapadiri bababyaramwo abana bikazarangira babaye abapadiri, ni umurage. Abo bana b'ibinyendaro hano babavugaho ukuntu bimeze, nanabivuzeho ubushize, bati umwana w'ikinyendaro cy'umupadiri ushaka gusimbura ise mu mwanya arimo nk'umupadiri, akamusimbura mu murimo w'Imana, azajya yishyura amarivre 27. Ubwo ntazongera kugira ngo kwitwa ikinyendaro, azasimbura ise mu gukora umurimo w'Imana nk'umupadiri, anamusimbure mu kubyara ibindi binyendaro, nabyo bizahinduka bigatanga aya marivre 27, bikagaruka muri kiliziya, nabyo bikigisha, hanyuma genealogy
donc urubyaro rwabo ngabo rugakomeza. Padiri abyara hanze, ikinyenda rukiza cyishyura kigaruka mu nzu y'Imana. Ni ukubwo ababaga bari imbere y'abajyaga gusenga muri icyo gihe, murumva abari bo bapfaga kuba bishyuye amande 27 y'amarivre, ubundi ibinyendaro bigasimburana aho ngaho muri uwo murimo, kuko bashyizemo ngo l'office bâtard d'un prêtre qui veut succéder à la place de son père dans ses fonctions religieuses payera 27 livres. Ça se passe de commentaires. Ntacyo warenzaho. Ngabo nguko ngibyo. Mubarengere bo ntabwo birengera, ariko mu 1506 habayeho icyitwa le pogrom de Lisbonne. Ibintu byagenze bite? Mwese muze mwumve bavandimwe. Abantu benshi b'abayahudi bari birukanwe muri Espagne mu 1492 bari babonye ubuhungiro mu gihugu cya Portugal. Abanditsi n'abanyamateka bavuga yuko umubare wabo wari hagati y'ibihumbi 90 n'ibihumbi 150. Ibyo byabaye amahirwe akomeye kuri icyo gihugu cya Portugal, kubera yuko abo bayisiraheli, abo bajuifu se bari bahungiye muri icyo gihugu, bari abantu icyambere bari barize, bari barimo abaganga, bari barimo abanyamabanki benshi cyane, bari barimo abacuruzi benshi, kandi abenshi muri bo bari bageze muri Portugal bafite imitungo yabo, barirukamwe ariko imitungo yabo babasha kuyitwara kuko amabanki nibo bari bayafite, bari abaganga, bari basobanutse, donc barahunze babasha guhungana umutungo wabo. Icyo gihe Espagne nibwo yaguye iragwa, kandi yohejwe n'ab'i Roma. Noneho rero bagera muri Portugal bafite umutungo wabo. Byabaye ubukungu bukomeye ku gihugu cya Portugal, kirahazamukira. Ariko abo baturage bari bageze muri icyo gihugu, systeme ya Kiliziya Gatolika yitwa Roclerige nyine ntabwo yabishimiye. Hanyuma nibwo itangiye gushyiraho ubugambanyi bwa cya kintu cya Inquisition bari barashyizeho cyo kugenzura abantu no kubashinja ibintu no kubatoritira. Hanyuma rero nk'uko byari byabayereye muri Espagne babizana no muri Portugal. Baragenda bafata amafaranga bayaha abapadiri bo muri Portugal menshi cyane, menshi ariko kugira ngo batangire bigishe urwango ku mujuifu, ku muyisiraheli ahava akagera. Mu myaka mike cyane babashije kubigeraho, aho i Lisbonne umunsi umwe gusa abantu babwirijwe n'abo ngabo bihaye Imana bo muri Kiliziya Gatolika bakoze icyiswe pogrom de Lisbonne. Hapfa abayahudi 3,000 umunsi umwe, bishwe n'abemera, ngo tué par des pieux catholiques excités par les prêtres là. Mwumvire ijambo. Ahangaha reka nsubire inyuma mumbare ndavuga mu Gifaransa kugira ngo mwumve ibi bintu ababyumva abandi mwasobanurira, ariko nanjye ndabivuga mu Kinyarwanda. Mana we. Mais cette population, cyangwa reka ngasome kose, ngo 1506 le pogrom de Lisbonne, un nombre important de juifs expulsés d'Espagne en 1492 avaient trouvé refuge au Portugal. Les historiens citent des chiffres allant de 90 à 150 000. Ce fut une chance inouïe pour ce pays, car ces réfugiés étaient en bonne
partie des personnes instruites, médecins, banquiers, commerçants, et certains arrivèrent au Portugal avec une partie de leur fortune. Mais cette population nouvelle déplaît à une partie du clergé et suscite les convoitises de l'Inquisition espagnole. Cette dernière se doit donc des prélats, soudoyer. Cette dernière se doit donc des prélats portugais pour répandre l'antisémitisme. En quelques années, un succès important est obtenu. À Lisbonne, au cours d'une journée de folie meurtrière qui passera à l'histoire sous le nom de pogrom de Lisbonne, 3000 juifs sont tués par des pieux ni ukuvuga umuntu wemera cyane, tués par des pieux catholiques excités par les prélats. Textuel. Nkuko nari nabisobanuye, abantu ibihumbi bitatu barishwe, bicwa n'abantu bemera cyane b'abagatolika, bemera cyane, bari hariya bemera, bica abantu ngo nuko ari abayahudi babibwirijwe n'abapadiri. Ubu koko nanjye Claude Insibika narakara ngo umuntu arimo arantuka ngo ndimo ndarenganya gatolika? Ubu se abangaba ibihumbi bitatu bo bagiye bameze bate? Abo bajulifi ibihumbi bitatu bishwe bagiye batashye bameze bate? Bavandimwe, ndi Insibika, ndiki ndamaheru, ndishyano, tuse konve, ariko nanga umuntu ukora ku maraso y'umuntu. Uwo ndamwanga, nanga umuntu ukora ku maraso y'umuntu. Mu 1512 habaye Concile de Latran ya gatanu. Iyo niyo yemeje ubutware bw'amafaranga muri Eglise. Ni nabwo Nicolas Copernic yavumbuye ibyo Aristarike yari yaravumbuye mu kinyejana cya kabiri, yuko isi ari satelite y'izuba kandi ko yihindukizaho amasaha 24. Ibi ngibi nubwo yarabivumbuye mu 1520. Iyi date muyumve neza. Habayeho declaration ya Papa Leo wa 10. Ubwo ibyo ngibyo kugira ngo biprecise neza, ni ibintu byabaye hagati y'1475 n'1521 nibwo uyu mupapa yayoboye kuva mu 1475 kugera mu 1521. Ariko ibi ngibi iyi declaration yayikoze mu 1520. Yavuze ngo ki? Ndebo bisome mbibabwire hanyuma, ariko noneho mbivuge no mu rurimi urunuru kugira ngo ibishoboka mubashe kubyumva. Yaravuze mu Gifaransa, ndagiye kubivuga mu Gifaransa no mu Kilatini birimo, ndabivuga mu Kinyarwanda, ngo on sait de temps immémorial combien cette fable de Jésus-Christ a été profitable à nous et à nos proches. Quantum nobis nostrisque eia do Christo fabula profuerit satis est omnibus securis notum. La haute hiérarchie catholique de l'époque ne croit pas à l'histoire du Christ, mais utilise cette légende pour convertir les masses. Uwo ni umupapa. Mugende mubirebe, mubisome, mwumve. Murebe mu bitabo source www.bible.charis.fr, l'encyclopédie des mythes et des secrets.
de Barbara Walker, page 471. Jean Bale, L'art de ne croire en rien, édition Rivage, page 152. Le mensonge chrétien, Jésus-Christ n'a pas existé. Icyo ni igitabo ngo yanditse, ce n'est pas ce que je dis moi. Arthur Erard, 1908, histoire abrégée de l'église de Jésus-Christ, principalement pendant les siècles du Moyen-Âge, Emile Gers, page 534. Aho bose bagenda babivuga ko bakavuga uyu nguyu ibyo yavuze, noneho hari aho babisobanura neza nuko yajyaga aganira akavuga ati mureke tubayobore, mureke tubibabwire, mubyemere, mujye muza n'amafaranga tuba tuyakeneye twebwe ndetse n'abacu aho tuvuka, abavandimwe bacu ako gasiringi baragakeneye, nimwemere icyo gipindi cya Yesu mugende buhumyi. Uwo ni umupapa yitwa nde? Yitwa Leo wa 10, wayoboye mu 1475 kugeza mu 1521. Niwe wavuze ibi, ntabwo ari insibika yabivuze cyangwa yanabyanditse. Twagiye mu 1521 ngo abwirijwe ngo n'umwuka wera wari warihaye Imana w'Umudage witwaga Martin Luther, yasobanuye igitabo cy'isezerano rishya mu byumweru bike cyane, mu minsi mikeya. Aho ngaho niho hatangiye icyo bita schisme chrétien, cyangwa schisme de la chrétienté, aho mu binyejana byakurikiyeho abitwa abakirisitu bicanye hagati yabo. Habonetse isezerano rishya, bitumye uyu nguyu Martin Luther King Kiliziya Gatolika imufata ukuntu, hanyuma hayivutsemo udusekte n'utudini dutandukanye, hama abantu bemera Imana bagiye. Donc ikinyuma kiri hejuru yabo, barababwira ibi n'ibi, hama bakajya kubirwanira bakicana, ariko abababwiye cya kinyuma biyicariye. Nguko nuko natwe hano bijya bitugiraho ingaruka, mujya mubibona. Murimo murabona uko abantu biturikirizaho ibisasu ngo barimo barakora intambara ntagatifu. Murabona ukuntu umuntu w'umugatolika agenda agatwika abantu ngo n'abayisilamu, murabona ukuntu umuyisilamu ajya guhiga umugatolika akamwica ngo ni umukafiri. Ibintu ni ukuvuga niba turi mu ishyamba tukaba turi ntabwo mbibonera imvugo, twikomereze. Mu 1524 kugera mu 1525 nibwo havumbuwe ikintu bita imprimerie, ivumburwa n'uwitwa Gutenberg. Imyaka mike nyuma gato, imyaka mike mbere byari byatumye abasha kwandika Bible nyinshi cyane azigeza mu baturage. Noneho rero ubwami bwo mu Budage habonekamo abaturage babayeho nk'uko ngo Bibiliya ivuga. Babagaho basangira ibyo bakoreye, bagasangira imitungo yabo, hanyuma batangira kugenda bakora ibiterane hariya na hano, ubona ko rwose bashaka kwiberaho nk'uko birivuga ngo musangire ibyo mufite gutyo. Nk'uko nanjye njya mvuga ndi mu gifasha abakeneye cyangwa iki, nk'uko ijambo ry'Imana ribabwira, nk'uko namwe mubikora se ntanabibabwirije kuko sinjye ubibigisha, se njye wabizanye, ariko umwana w'Imana wese bimubamo. Aha ngaha rero byaje kugenda bite? Muri bwa buryo bwo gusangira imitungo n'ibiki, habonetsemo ababeshya abandi, bamwe bakarya iby'abandi, ibiki, birangira havuyemo imyigaragambyo ikomeye cyane, ku buryo ubwami bwo mu Budage bwari bugiye gusenyuka. Ibyo byatumye Kiliziya Gatolika ifunga ndetse inafata za Bible zari ziri mu baturage, inafunga no kongera kwandikwa kwazo, ndetse n'ubusobanuro bwazo kongera kuzisobanura. Urebye kuri iyi source www.bible.
chez-alice.fr wahabura igitabo cyitwa Les collections de l'histoire octobre 2001. Mu 1527 ikibi kiragaruka burya i Roma. Abaprotestanti bishe abaturage bose bari batuye i Roma. Abaturage b'i Roma birirwa bareba uko intare zirya abantu, noneho abaprotestani nabo bagiyeyo barabafangira vizuri sana, barabica barabamara. Bishe abantu bagera ku 4,000. Umujyi barawusahura. Umupapa ashyira Rugeri, akizwa n'abagaride Suisse b'abasirikare b'Abasuwisi, mubona baba bambaye urugofero rurerure bafite n'icumu, baba batanyeganyega bameze nk'amasitati. Abo nibo bamukijije. Hanyuma baragenda barifugirana ahantu bita Castel Sant'Angelo. Muri iyo Castel ya Sant'Angelo niho bihishe. Hanyuma abaturage baricwa, abandi bihishe rwose nta kibazo bifitiye. Icyo bita le simple puce cya Kristo barakiba, siko nakita mu Kinyarwanda, ariko ntabwo cyari kiraho cyonyine. Hari n'ikindi cyari kiri ahitwa Shahu muri Saxe, en Saxe à Chartres, au Puy en Velay, ahitwa Metz, Conques na Clermont, n'ahitwa Langres. Sinzi niba ari Clermont Ferrand, ariko ni Clermont yanditse gusa, n'ahitwa Langres. Mu 1538 umuyezuwiti witwa Pige yaranditse ati, ni iki kitubwira usibye Kiliziya Gatolika yonyine, ni iki kindi twabonye, ni iki kindi gisobanutse gifatika kitubwira ko Matayo na Yohani abo banyevanjiri batabeshye cyangwa se batibeshye mu kwibuka ibyabaye, cyangwa se bakaba bataranabayeho. Ati ni Kiliziya Gatolika yambitse ubutware ibyo bintu yo yonyine, hanyuma itegeka abantu kubyemera nk'amavanjiri, ariko ayo mavanjiri adafite ukuri kuyarimo ubwayo, cyangwa se ngo aba afite n'ukuri guturutse ku bayanditse. Uyu ni umuyezuwiti witwa Pike. Urimo ndagenda mbabwira byagiye biba. Mu 1540 umwambasaderi wa Charles Quint wabaga i Roma witwaga Diego Ubaldo do Mendoza yavuze ko papa yamubwiye ibintu byinshi, akamureba akibaza niba ari umupapa cyangwa se niba ari imbere y'umupagani wuzuye. Yaramubwiye ati, Kristu nta kindi ari cyo usibye ririya zuba mureba. Buriya iyo musenga Kristu ni ririya zuba, kandi ririya zuba ryasengwaga n'udutorero tw'abantu basengaga mitra, cyangwa secte mitraïque, mitriaque. Hanyuma n'ikigirwamana cyangwa se n'imana yitwaga Jupiter Amon, igaragara mu bupagani ari isekurume y'ihene, isekurume y'intama, cyangwa se ikagaragazwa n'umwana w'intama. Aho ni imbere ya Yesu Kristo. Hanyuma uwo mupapa ngo agasobanura uburyo yagiye abaho, akagaruka, akagenda, agapfa nyine, akagaruka, n'ubu buryo bwo kuzuka bwa Kristo busa nk'ubwe. Akavuga yuko nawe ubwe uburyo yagiye abaho akagaruka bisa nk'uburyo Kristo yabayeho. Ariko noneho we arangije aravuga ati, uburyo noneho na Kristo ubwe yabaye, we uyu mupapa yemeraga nyine incarnation. Hanyuma akavuga ati noneho n'uburyo Kristo yabaye incarné,
buvugwa n'uburyo yazutse ni uburyo bwa mitra, niho byavanywe. Arangije aravuga ngo bya bindi abanyabwenge batatu ngo bari bagiye kureba Yesu, ngo nta bindi, ngo uriya ni umuhango wakorwaga n'abapadiri ba Zoroastre igihe babaga bagiye gusenga imana zabo, maze bakazishyira zahabu, ibihumura neza, n'amavuta meza cyane. Ibyo bintu bitatu bikaba ari byo byakoreshwaga mu gusenga inyenyeri y'urumuri yafatwaga nk'Imana. Akongera ngo akavuga ati muri constellation ya Vierge cyangwa se ya Isis ihura na Solstice, niho ubonera yuko ivuka rya Mitra ryo ku itariki 25 z'ukwa 12 ari ryo ryashingiweho bavuga igihe Yesu yavukiye. Hanyuma uwo mupapa aravuga ati birahagije kwerekana ko Mitra na Yesu ari Imana imwe. Ngo aranatinyuka aravuga ati nta nyandiko n'imwe iba kuri iyi si ihamya neza bifatika yuko Kristo yabayeho nk'umuntu. Ati aranavuga ati jewe ku bwanjye nemera yuko atanabayeho. Ati ndanabizi kuko nta nyandiko zibaho, burya nta nyandiko zibaho zibyemeza. Uwo yari Papa Pawulo wa gatatu wavugaga ibyo ngibyo mu 1540. Uyu nguyu Diego Waldo Mendoza azagenda avuga mu mateka kuko yabanaga n'abapapa, yabanaga n'abantu bakomeye muri Kiliziya Gatolika, ibyo baganiraga ibiki, kandi turaza kubona n'abandi babivuze b'abapapa, ntabwo ari uwo wenyine. Hanyuma abogeze ikipe zidahari mujye muri stade nababwira iki, mubyine ka mucerenge cyangwa n'ibindi mushaka, cyangwa mucunde ariko murebe ibyo muhagazemo, mumenye aho muva, aho muri, naho mwerekeza. Mu 1545 nibwo Concile de Trente, concile yarigizwe ngo yiswe Concile de Trente cyangwa Concile ya 30 cyangwa yabo 30, abo niba yarigizwe n'abari barimo bari 30, je sais pas, ariko yitwa Concile de Trente. Nibwo igitabo cy'ibyahishuwe cya Yohana cyashyizwe muri Bibiliya mu 1545. Iyo concile yabo 30 niyo yemeje yuko igitabo cya Yohana cy'ibyahishuwe gishyirwa muri Bibiliya. Muzarebe iyi Concile de Trente mushyire mu 1545 muzabibona, ntabwo ari byo mpimbye. Mu 1546 muri iyo Concile de Trente ku munsi wa 8 wo guterana kwayo mu 1546, les pères de l'église, abapadiri bari bateranirijwe muri sesiyo ya 4 ya Concile de Trente, bashyizeho amateka akurikira ngo iyi Concile de Trente Ecumenique et Générale ngo yateranyijwe n'Umwuka Wera, ivuze yuko ibitabo byose byaba iby'isezerano rishya n'isezerano rya kera byahumetswe n'Imana, ni nayo yabyanditse, cyaba kimwe cyaba ikindi byemezwe gutyo, kandi imico n'umurage w'ibindi bihugu bazabyemere batyo, nk'aho bivuye mu kanwa ka Kirisitu cyangwa se bivuye mu kanwa k'Umwuka Wera, bizabikwe muri Eglise Catholique
bijye bisimburana iteka byanditse gutyo, bifatwa gutyo, byanditswe byera byahumetswe n'Imana, bigira umumaro wo nuko hanyuma bajye babirebana icyubahiro kandi n'ukwemera kwinshi, babyemereza mwaho ngaho, nibyo mubyinamo. Bavuga yuko kataloge y'ibitabo bitagatifu ishyirwa kuri ibyo bitabo no kuri iryo teka kugira ngo hatazagira umuntu ubikekeranya, kandi konsili byemeza gutyo, hanyuma bagashyiraho na lisite y'iyo kataloge yabyo. Hanyuma ngo utazemera ibyo bintu nk'ibidatinyukwa, nk'ibidasanzwe, ibyo bitabo akabireba atabyubaha nk'ibyavuye ku Mana n'Umwuka Wera cyangwa mu kanwa ka Kirisitu, ngo ntabyemere kandi bisomwa muri kiliziya mu gihe cy'amasengesho na misa, ntabyemere nk'uko bimeze mu cyo bita vulgate latine ya kera, agasuzugura ibyo byose ajya afatwa nk'ikizira. Hanyuma Kiliziya Gatolika yemeza yuko kuva icyo gihe ibyanditse muri Bibiliya byose bizajya bifatwa nk'ibyavuye ku Mana. Ni muri icyo gihe byemejwe. Urimo urabyina indirimbo itari yawe. Mu 1548 Papa Paulo wa gatatu yabwiye wa Duke Mendoza wari ambasaderi wa Espagne i Roma ati, nabonye ntabashije kubona ikimenyetso na kimwe mu myemerere yanjye kinyereka yuko Kristo cyangwa se amateka n'imigani bivuga uwo Kristo byabayeho. Ati nibwo naje kubona neza yuko ahubwo ari Imana y'izuba yindi yari yashyizwe mu myemerere y'abantu. Muzasome igitabo cyitwa Les Rures Secrets du Golgotha, par la Fond Edition, cyanditswe na Robert Amberin. Muri 1559 nibwo invasion ya imprimerie yatumye abantu benshi babasha kumenya, kuko hasohotse ibitabo byinshi abantu babasha gusoma. Nuko hanyuma rero Kiliziya Gatolika ibona yuko ari ibintu byinshi bigiye kumenyekana, ishyiraho iteka ryitwa Index Aditus Librorum Prohibitorum. Hanyuma ivuga yuko kuri iyi index ishyizweho na Papa Pio wa gatanu, yaje kubyemeza mu 1571, ivuga yuko ibitabo bizajya bisohoka bitanyuze mu murari wa Kiliziya Gatolika, bizajya biba ibitabo bibuzanyijwe. Hanyuma n'uwo bazajya bagisangana bazajya bamwereka icyo bari cyo. Hanyuma abantu benshi icyo gihe bahise bava mu Butaliyani bahungira mu Busuwisi no muri Alemanya. Hanyuma iyo Index Aditus Librorum Prohibitorum iya nyuma yaje kwandikwa mu 1961 ikibyemeza nyine. Mu 1547 no mu 1594 nibwo habayeho intambara y'amadini mu Bufaransa. Utudini dutoya twa gikirisitu mu Bufaransa twakoze agashya duteza intambara y'akaga y'ishyano iri aho ngaho, ariko ikajya izamo kumvikana, bagashyiraho ihagarikwa ry'imirwano n'ibiki. Ahangaha mo hagati niho hiciwe abaprotestani bagera ku 20,000, abagabo, abana n'abagore mu ijoro rimwe. Iryo joro niryo bise la Saint Barthélemy mu 1572. Hanyuma mujye mwumva ukuntu ni umunsi abantu biciwemo mu ijoro, biciwemo ntabwo bavuze bati umunsi w'ishyano n'akaga, umunsi w'amage.
oya, ahubwo bawise la Saint Barithélemy ntagatifu. Abajya muyizihiza muryoherwe. Ariko icyo gihe hafi abantu bagera ku bihumbi 20 b'abaprotestani, abagabo, abagore n'abana, mu ijoro rimwe. Muri 1590 Papa Urbain wa karindwi yapfuye amaze iminsi 13 ku buyobozi bwa Kiliziya Gatolika. Nuko bavuga bati rwose ngo nibwo bari babonye umupapa udatuka Imana, utica, utari umusambanyi, udasambana nabo bavindimwe, kuvuga yuko hari abandi babikoraga. None ngo dore Imana imutwaye ataramara n'igihe kinini. Ubwo ngubwo ngo byabaye ku itariki 27 Septembre, ukwezi kwa 9 mu 1590, nyuma y'iminsi 13 yonyine gusa ayoboye kuwemeraga Imana ngo cyane, witwa Urbain wa karindwi yicwa na malaria, paludisme. Mu 1600 Giordano Bruno bamutwikiye i Roma, yumva areba abona. Bamwiciye yuko ngo ari umuhakana Mana, nk'uko nanjye nyine bajya babinyita, ngo yari akoze ikirero. Yari yarebye abona izuba ari umubumbe nk'iyindi yose, avuga yuko isanzure ritagira iherezo, wumve. Hanyuma anavuga yuko ndetse no mu yindi mibumbe hakurya hari ubuzima, hari n'abantu bahaba cyangwa se ibindi biremwa bihari. Hanyuma bamucira urubanza, amara imyaka 8 aburana. Hanyuma baza kumukorakora bukozi, kwa kundi babizi gukorakora, baramutocaringa, baramutoritira bikaze. Hanyuma bamuvanamwo amagambo yerekanaga yuko ari umuhakanyi kubera ibyo ngibyo gusa. Hanyuma akwiriye kwicwa kuko ari umuhakanyi utisubiraho kandi udafite ubwoba bwo kuvuga amagambo akaze. Amen umutwe. Ayo magambo nuko yari yavuze yuko izuba ari umubumbe nk'iyindi yose, ko isanzure ritagira iherezo, kandi avuga yuko hakurya y'ubuzima bwo kuri iyi si ayandi masi cyangwa indi mibumbe ishobora kuba ituwe. Nicyo yazize. Nuko i Roma niho yatwikiwe muri 1600. Hanyuma iyo hipoteze ya Giordano Bruno niyo yaje kugaragara yuko yari ukuri nyuma, isenya cya kindi cy'uko Kiliziya Gatolika avugaga yuko umuntu n'isi ari byo huriro ry'ibiremwa byose biriho, nta bindi biriho, ni umuntu n'isi, nta bindi biriho, ni ibyo ngibyo n'Imana yabo bazanye bashyira aho ngaho. We yari abisenye avuga ko hariho ubundi buzima, ko isanzure ritagira iherezo, ko izuba ari umubumbe nk'iyindi yose. Urumva yarakoze ku zuba, bambaza, basenga, bashyiraho amatariki yo kwizihiza. Ubushakashatsi nyuma bwaje kwemeza yuko ibyo Giordano Bruno yari yaravuze byari ukuri, kandi ko iyi si dutuye iri muri galaxy ifite izina ryitwa la Voie lactée, ariko uwo nguwo baramutwize. Muri 1600 nanone abitwa les Incas baratewe, baterwa n'abaconquistadores b'Abespanyol b'Abagatolika, baragenda barabica, barabacakaza, bamwe bagiramwo abacakara, bashyiraho itegeko ryitwaga encomienda, aho bakoraga niba nabyita tije, ni mbega imirimo y'imbaraga. Barangije babaterezamo indwara z'ibyorezo, barabamara ku buryo amamiliyoni agera mu 10, miliyoni zigera ku 10 z'abo bantu bishwe. Abaturage bo muri Nouvelle Espagne bavuye kuri miliyoni 25
population indienne yaho, donc abahinde, ubwoko bw'abahinde bari bahatuye bavuye kuri miliyoni 25 mu 1520, basigara bari munsi ya miliyoni 1 mu 1600, ni ukuvuga mu myaka 80 yonyine, miliyoni 25 barazishe, hasigara abatageze kuri miliyoni 1, bishwe n'abaconquistador, donc les conquérants espagnols b'abachrétiens, conquistadores espagnols nibo babishe, chrétiens b'abagatolika, b'abakirisitu plutôt, ariko bavuye muri ya Roma turimo tuvuga. Mu 1610 Galilée yasohoye igitabo cyitwa Le Messager Céleste Sidereus Nuncius, cyaje gutera urusaku rukaze cyane. Icyo gitabo yari yanditsemo ibintu yabashije kuvumbura akoresheje ikintu cyari kivumbuwe vuba cyitwaga telescope murayizi, muri iyo minsi nibwo yari ivumbuwe. Yari yabashije kureba ukwezi aranagushushanya akurikije uko akubona muri ya telescope, yerekana ibyobo nka bya bindi byo mu birunga byari bigize ukwezi, yerekana n'imisozi ihari, yerekana uko imibumbe igiye itandukana, inyenyeri aho zigiye ziri n'amasatelite, donc satellite ibizenguruka kuri iyo mibumbe, satellite za Jupiter arazivuga n'uburyo zigenda. Ibyo byose ubumenyi bwo muri astronomy bwatumye ibyo yanditse abantu benshi barabikunze, i Buraya biramamara, ariko icyaje kuvamo nyuma muraza kukibona. Turi buhagere mberekeyeho. Mu 1619 umufilozofe w'umutaliyani witwa Lucilio Vanini bamutwikiye yuko yakoze ibi bikurikira. Yari yavuze ati buriya nimubona abantu bakora ibitangaza cyangwa ibitangaza mubona byabayeho, buri muntu wese afite imbaraga zo kubikora. Buri muntu wese afite imbaraga zo gukora ibitangaza, kuko n'umwana w'Imana, kandi icyo Imana ibasha gukora n'umwana wayo ashobora kugikora, wenda ku rugero rutoya ariko nawe yagikora. Bati sakirirego anateme sakirireje, bavuze induru baratwika. Nibyo byabo. Mu 1633 nibwo wa wundi Galilée nari maze kubabwira wasohoye cya gitabo cyitwa Le Messager Céleste muri 1610, nibwo ahangaha muri 1633 bamukoreye urubanza, bamuciriye urubanza ngo yahakanye ibyo Ptolémée na Galileo nako Ptolémée yari yaravuze, harimo uyu nguyu yitwa Galileo Galilei, bamusaba kwivuguruza. Kiliziya Gatolika ahangaha yanze kwemera yuko isi izenguruka izuba, kugeza ubwo muri 1757 ya congregation ya Index yavuze yuko ibitabo bya Galilée byose bigomba gutwika. Ariko byaranze, ibitabo bya Galilée n'ibya Copernic bikomeza bihari, ariko byarashyizwe mu bitabo bibujijwe kugera mu 1835. Ari ndi bibujije ari Kiliziya Gatolika. Ubwo yabuzaga ibiki? Yari umuhanga arashakashaka akavumbura akereka abantu bakaza kubibuza. Nabo ngabo ibintu byose biriho ni ibyabo, nibo babiyobora, kora ibyo bashaka, ibindi si ibyawe nabo. Mu 1634 nibwo habaye icyo bita Procès de Loudun. Ababikira 10 bari bari kuva ahantu bita Loudun cyangwa Loudun hafi ya Poitiers, ngo bari baratewe n'amashitani mu buryo bukaze. Aho hantu habo bari barahatwika. Abari baje bavuye mu gihugu hirya no hino baje kureba ibyabaye, barahagera babona uburyo bari kwirukana amashitani, amadayimoni yari yabateye n'ibiki. Noneho abari aho bose byaje kurangira bafashwe n'ibisazi,
ababikira baricwa, baratwikwa, abandi barasambanywa, abantu bari aho ngaho mu bwabo nabo batangira kwicana hagati yabo. Bivuye muri iyo kuva y'uruduni bakoreragamo utuntu twa maji n'ibiki byose, bahamagara imyuka batazi n'uburyo bayihamagara n'ibiki, cyangwa bikora nabi bikagize kabasambanya, irangije ibajyamo tangira kubakoresha ibiki, kandi umubikira ari mu kirere yambaye ubusa, ubundi ibintu biri kumusambanyiza mu kirere n'ibindi n'ibindi. Ahangaha byabaye ibintu birebire, ntabwo niyo mbijyamo cyane, sinzi uko nabona mbivuga. Mu 1650 ari umwarishiveke wo muri Ireland witwa James Usher cyangwa Asher, ashingiye kuri Bibiliya ngo yashatse kubara imyaka isi yaba ifite, ngo yasanze isi yararemwe tariki 23 z'ukwa 10, ngo hari ku munsi wo ku cyumweru, ngo iremwa mu myaka 4004 mbere y'uko Yesu Kristo abaho, ashingiye kuri Bibiliya. Nabo mu Mariveke nuko mu 1667 i Geneve habonetse igitabo kivuga ngo uburyo imihango n'imigenzo bya kera bihura n'iby'icyo gihe biri mu idini. Pierre Misard yerekanaga yuko imihango n'imigenzo byinshi bigize n'iminsi mikuru n'amatariki ikorerwaho bigize Kiliziya Gatolika byari bifite inkomoko mu madini ya gipagani yo muri Antiquité ya kera cyane. Hanyuma igitabo ngo cyabaye sakirirego barakibuza, bategeka yuko ibindi bitabo byari byanditswe byacyo nyine exemplaire zacyo zose bazitwika, kubera ko yari yabonye ibyo ngibyo. Byari byanditswe n'uwitwa Pierre Misard. Mu 1645 nibwo bemeje itegeko ryitwa Le Code Noir, ryavugaga yuko umwirabura ari munsi y'umuntu wuzuye. Donc ngo umwirabura ntabwo yari yuzuye, ntabwo yari yujuje kuba ari umuntu, yari munsi y'umuntu. Iyo Code Noir yemejwe mu 1685. Mu 1722 mu 1725 umupadiri witwa Meslier yanditse igitabo cye cyitwa Testament cyangwa se isezerano, aho yavugaga yuko Kiliziya Gatolika arimo akorera yemera ari igikoresho cyo gutegeka abantu no kubabuza uburyo no kubamara. Tariki ya mbere yo kwa 11 mu 1755 i Lisbonne nibwo abantu bari bateraniye mu rusengero ku munsi w'abatagatifu bose, baje kuhafatirwa umutingito ubaye, hapfuye abantu bagwa muri ya kiliziya y'i Lisbonne, ariko mu mujyi wose hapfuye abantu bagera ku bihumbi, hagati ya 50 n'ibihumbi 100 ku munsi w'abatagatifu bose. Ni kwa kundi abantu bapfa nyine ari benshi cyane, hakaba hariho abatanze ibitambo ahantu runaka, none ntihamenye ibirimo kuba. Mu 1774 hasohotse igitabo kivuga cyanditswe n'uwitwa Herman Samuel Lemarus, cyavugaga yuko Yesu wo mu mateka atandukanye na Yesu wo mu mavanjiri. Cyavugaga yuko uwo Yesu nta gitangaza na kimwe yigeze akora atigeze anazuka, ahubwo ko umubiri we ngo waba waranibwe. Ubwo rero aho ngaho nibwo iyo dogme y'imyemerere y'ubukristu yatangiye gutuma abantu bayitekerezaho b'abahanga bitwa Bardit, Strauss, Renan, Schweitzer n'abandi batangira kubyigaho bareba ibyo bintu ibyo ari byo. Mu 1780 witwa Buffon
w'umuscientifique nawe ajya mu byo kubara imyaka isi yari imaze, ubwo yasanze imaze imyaka 75,000. ariko ngo muri za buruyoze yari afite ngo wasangaga yanditse ko yaba imaze 3,000,000 z'imyaka. ngo rero iri satire foudre de l'église, ngo kiliziya gatolika burya ngo igira inkuba ikubitisha abantu zayo, mbega ni ukuvuga ngo ni umujinya. Umujinya wa kiliziya gatolika rero umugeraho, ngo urumva ibyo bamukoreye ni gahunda yabo nyine basanzwe bakora kumwica. mu 1789 mu Bufaransa, revolisiyo yari igiye kuzabyara repubulika layike nyine igendera ku mahame ya gikirisitu muri gatolika, nibwo hapfuye abantu batagira ingano. ahangaha idini na katolisizme ubwayo byabaye nk'ibikurwaho, abantu ntibongera kubyemera, hanyuma bituma siyanse n'ubuzima bwiza mu baturage bitera imbere cyane. hari uko ya gatolika bayihagaritse, uvuze bati no, ibyo mukoze turabibonye, reka tube duhagaritse dushaka ubuzima tubeho turebe. baba bateye imbere, ni uko nguko bagiye bazamuka ba puissance. mu 1789 Papa Piyo wa gatandatu yaravuze ati hariho abantu barimo bazana ikintu kibi cyane, kibi cyitwa uburenganzira bw'umuntu. ati nta muntu ufite nta muntu wemerewe kugira uburenganzira bwe. icyo kintu ni c'est une notion monstrueuse, ntimuzane icyo kintu, muramenye. mu 1790 abantu bari bafite inzu yandika ibitabo, bari basohoye igitabo cy'umuntu witwa Thomas Paine, aho yari yavuze yuko Bibiliya inkomoko yayo ikemangwa. aba nyiri inzu iyo ngiyo nyine yandika ibitabo bahise bafungwa, kandi ibintu byinshi ibitabo gusohoka birahagarikwa. mu 1791 Papa Piyo wa gatandatu yandika igitabo cyitwa Code Aliquantum, aho yavugaga yuko atazigera yemera, bidakwiye no kwemerwa yuko habaho amategeko agenga abaturage, hakabaho amategeko aha umuntu uburenganzira bwe, le droit de l'homme. ati ibyo ntabwo bibaho, umuntu agomba gutegekwa, kiliziya gatolika irahari izamutegeka, izamuyobora, umuntu kumuha ubwigenge mugashyira constitution igenga y'amategeko n'ibiki, ntabwo byemewe. arasara, avuze induru cyane, yandika icyo gitabo ngo Code Aliquantum, abuza yuko ibyo byakorwa. aha rero ni inzira ayo madini yose akoresha mu kuyobora abantu. ntabwo amadini ashaka kutekereza, amadini ntabwo ashaka ko ureba ikintu ngo ugikemange, amadini ntabwo ashaka yuko ubaho nk'utekereza, ahubwo ashaka kubaho nk'utekererezwa. niyo mpamvu wumva benshi baba babyina sekadegiri iyo umuntu avuze idini. mu 1826 nibwo umuntu wa mbere wari wahamijwe yuko ngo ahakana Imana, ya Inquisition yo muri Espagne nyine ya Kiliziya Gatolika, nibwo yamwishe, baramutwika. kuva icyo gihe Kiliziya Gatolika yaje kubona yuko ikomeje gukora ibyo bintu, bakayigaya, yinjira mu nzego z'ubuvuzi, ugasanga kwa muganga hose hari abantu bitwa ko bihaye Imana, ariko ngo nabo bazi no kuvura. hanyuma nk'umuntu w'umubyeyi yaza kubyara, bagasanga kubyara ntibiri bukunde, bakavuga batereka inda tuyikuremo turebe ko twarengera umubyeyi, babona byanze bitewe n'imiterere y'umubyeyi, cyangwa se babona igihe cyarenze, cyangwa umwana yaramufirimo cyangwa iki, inda bagomba kuyikuramo. noneho ba bandi bishyize muri ubwo buvuzi bakavuga bati no, inda mwiyikuramo kirazira, bikarangira wa wundi nawe apfuye. baragenda basabota planification familiale byo kuboneza urubyaro, baragenda bavuga yuko bigomba gukoreshwa mu bihugu bikennye, bigifite abantu bakeya kandi bikennye. hanyuma
banavuga yuko indwara z'ibyorezo nizajya zigera muri ibyo bihugu bikennye batagomba kujya bakoresha kapoti cyangwa kondomu ngo bararwanya sida. Baretse biriya rero bya mbere nibwo baje muri ibi ngibi, nibyo barimo bya planification familiale, nibyo barimo byo kubuza kondomu bakibyigisha bati ibyo bya kapote. Kandi mbere twabonye yuko hari aho bashinze inganda zikora izi za kapote, ariko izo za kapote zigakoreshwa nabo hagati yabo mu buryo bwo kugira ngo birinde nibajya gusambana batandura, batagera gute, badatera amadani biki. Ariko noneho ahangaha aho bohereje ya ndwara ya sida bakavuga yuko abantu badakwiye kuyikoresha kugira ngo nyine ikomeze ikwire, uburyo bwo kubamaramo gahoro, bigenda mushira n'ibyo ngibyo. Aha. Mu 1829 Papa Leo wa 13 yavuze yuko indwara ya variyole yari yaraturutse ku Mana igira ngo ihane abantu. Hanyuma aravuga ngo urukingo bari bashyizeho rwa variyole nta bantu bemerewe ntihagire abantu barutera. Abo iri bufate n'abahanwe n'Imana, mubareke bapfe. Abo ngabo c'était châtiment de Dieu, niko yavugaga. Ati rero gukora iyo vaccination c'était un défi contre le ciel, no kurwanya Imana cyangwa no kurwanya ijuru. Na mbere yaho iyo habaga hateye indwara nka peste cyangwa se n'izindi ndwara z'ibyorezo, Kiliziya yavugaga yuko inkingo bareka kuzikoresha kuko icyari igihano, ikanavuga ngo imbeba zajyaga zitwara iyo peste, izo ndwara imbeba burya zijyana indwara zikazikwiza hirya no hino. Akavuga ati ibintu byo kwica izo mbeba ari ibiremwa kandi ari byo bigomba kujyana igihano cy'Uwiteka, murimo murakora ibintu bibi, murimo murabangamira ubushake bw'Imana, kandi munyumvire kabisa. Dukomeze. Mu 1830 Kiliziya mbere yaho yabonaga yuko kuguriza umuntu amafaranga akayakwishyura n'inyungu y'ikirenga ari bibi. Ahangaha rero kuva mu 1830 nibwo Kiliziya Gatolika yemeye yuko kugurizwa amafaranga ukayishyura hariho n'inyungu y'ikirenga byemewe. Ubwo rero Kiliziya nayo Gatolika ngo yitejya muri za aferi, nyine muri business iratangira nayo irabikora. Iyi ngiyi bya bindi bita banque Lambert yashyizweho mu 1830 na Kiliziya Gatolika irayemera, nibwo yayemeye, ariko yari isanzwe inariho mbere yaho. Mu 1835 Umudage witwa David Friedrich Strauss wo muri Université ya Tübingen yanditse igitabo avuga ku buzima bwa Yesu, avuga yuko ibintu by'ibitangaza bivugwa mu mavanjiri ari ukubeshya, kandi ko ari ibintu bahimbye amaze gupfa. Ubwo rero ngo bahise bamuvana ku kazi k'ubuprofeseri, aracibwa ku buryo atagomba kuzongera kwigisha na rimwe. Ngo rero ahangaha byagaragaraga yuko ushatse kwiga neza ibijyanye na Yesu bigishije w'igihangano n'Imana y'igihangano yabo, yabaga anyeganyeje inkingi za mwamba zari zigize umuco w'Abanyaburayi mu kwemera kwabo. Mu 1840 uwitwa Bruno Bauer yanditse igitabo cyitwa Critique des Evangiles, avuga yuko ibyo bavuga by'uwo Yesu ari bihimbano, nawe bahita bamubuza kongera kwigisha burundu. Mu 1848
abaturage batuye i Roma bavuze yuko i Roma babategekesha igitugu. Ingoma ya Papa Piyo wa cyenda ibategekesha igitugu, kandi ko n'ibyo bintu by'ubupapa bibatwaza igitugu, upapa wese uje abatwaza igitugu. Nuko baratangira bararwana. Umupapa Piyo wa cyenda arirukanwa, hanyuma i Roma barongera bahita yuko ari repubulika, kandi ibibambasi byari bihakikije barabisenya. Hanyuma uwo mupapa yaje kugarurwa ku buyobozi muri 1849, abugarurwaho n'ingabo z'Abafaransa. Abamurwanyaga bose bararashwe bose. Nuko hanyuma ya repubulika yashyizweho n'abaturage irongera ihinduka ubwami buhoraho bw'umupapa nyine amaze kwica mu bantu, agariwe n'ingabo z'Abafaransa. Mu 1854 ihame ndetse n'imyemerere y'uko habayeho kubyara mu buryo butanyuze mu mubiri, ko Bikira Mariya yabyaye nta cyaha gikozwe. Papa Piyo wa cyenda yaravuze ngo turemeza yuko wahiriwe utarasamanywe icyaha Mariya atigeze akora icyaha na kimwe kuva yavuka, nta n'icyaha cy'inkomoko yavukanye. Kandi ko mu kubyara nabwo nta cyaha cy'inkomoko cyabayemo. Nuko ariko amashusho yose agaragaza Bikira Mariya yagiye akoperwa ku bigirwamana by'ikigirwamanakazi cyitwa Isis. Ni ikigirwamanakazi cyo mu bwami bwa Misiri gihagarariye ukwezi. Isis rero aba yiteye umwenda cyangwa manto y'ubururu irimo inyenyeri, kandi aba afite umwana mu maboko ye w'umuhungu. Ikigirwamanakazi cyitwa Ishtar cyo muri Arbere kizihizwa ku itariki 15 z'ukwa munani. Iyi tariki niyo yashingiweho bashyiraho umunsi wo kwizihiza nyine uyu Mariya utarasamanywe icyaha. Iyi tariki bamwizirizaho yaturutse kuri Ishtar d'Arberes, kandi ibyo byabayeho mbere. Uyu nguyu iki kigirwamana Ishtar kizihizwaga kuri itariki 15 z'ukwa munani mbere y'uko n'ubukirisitu bubaho. Hanyuma baje iyi tariki barayifata. Ubu ngubu tariki 15 z'ukwa munani mujya kwizihiza Bikira Mariya. Yego murakoze, ariko ni Ishtar ubu bahagaze hejuru. Muryoherwa. Ese ubundi mwabuzwa n'iki kurakara umuntu arimo arasenya ibintu mwagendeyeho by'ibinyoma? Kurakara mufite ukuri mama, mushyirweyo. Muri 1858 Bernadetta Subiru utari uzi gusoma no kwandika yabonye inshuro nyinshi ngo Mariya utarasamanywe icyaha ahantu mu rutare y'Ururude. Hanyuma rero ubwo abaperereza bajya gushaka n'abantu barwaye bashaka kujya gukira indwara mu buryo bw'igitangaza, abantu bajyayo induru ziravuga. Ariko urwo rusisiro aho umwana yavukaga rwari rugizwe n'abantu bagera ku 5,000. Rwarasuwe cyane ku buryo abantu bajyaga bageraga kuri 3 miliyoni. Hanyuma kandi abantu bagakira indwara, murumva icyabikizaga icyo ari cyo, ndetse n'ubukungu kuri bo ngo bukagenda neza nguko. Ariko byaje kugaragara nyuma ko ari ibintu by'ubwisukuro nyine byo kubeshya. Mu 1859 Darwin yanditse igitabo gishingiye ku mirimo ya Lamarck. Igitabo yaramaze imyaka n'imyaka yigaho, ategura, avuga ku l'origine des espèces, aho umuntu yaba araturutse.
atangira rero kwemeza yuko umuntu yaba yaraturutse ku nguge n'ibiki byose nuko ubwo rero Kiliziya Gatolika iravuga iti oya, umuntu yararemwe. Undi akavuga ati oya, umwana w'umuntu yaturuka ku nguge, ku bikisi mbizi bya bindi toko siniko mbijyambye byo ngibyo. Mu 1860 ugutera imbere kw'ibijyanye n'ubuganga byatumye Kiliziya Gatolika yongera gukubitirwa hareba inzega, aho Louis Pasteur yerekanye yuko mikorobe zishobora gutuma umuntu apfa. Kiliziya yavugaga yuko, tuvuge urugero, ngo niba umwana avutse agapfa ngo niko Imana yabishatse, Dieu l'a voulu. Ariko Louis Pasteur iriya institut ye itari yahindurwa indiri y'abicanyi, kuko nyuma yaje guhindurwa indiri y'abicanyi, n'izo nkingo zose niho zirimo zikorerwa mu bagiye kutumarisha za covid n'ibindi byose niho birimo biva, n'ubwicanyi buriho. Donc niyo centre ya mbere ikora imiti y'ubwicanyi iri uzabibona. Ahangaha Louis Pasteur niwe wavuguruje Kiliziya Gatolika, aravuga ati umwana ashobora kuvuka na mikorobe zikamwica mu gihe muvanaho ubuturage. Nuko baraceceka amenye ko ari ukubera ko yarazwi cyane, hari simbizi. Mu tariki 8 z'ukwa 12 mu 1863 abantu ni nka bya birenge mvuga nyine, abantu bogeza n'ikipe zidahari, abantu bagera ku 2500 bari ahantu bita Santiago di Chile. Abaturage bose bagiraga ukwezi bajya gusengamo Mariya utarasaba mu icyaha, bagakora ikintu cya festival nyine de l'Immaculée Conception y'abantu utarasaba mu icyaha. Hanyuma icyo gihe iyo festival yabaga yoroganijwe n'umupadiri witwa Don Juan Ugarte. Hanyuma noneho mu gihe iyo misa n'iyo festival byarimo birangira, yabwiye abagore bose bo muri uwo mujyi kuza muri Kiliziya mo imbere bari kumwe n'abagabo bake, ariko abagore benshi nibo yabwiye kwinjira mo imbere. Aho muri Kiliziya ahantu hose bari bahatatse, abasenga bahatwawe bameze neza, hejuru hari twa girirande bahashyize twa tuntu tuba tubonerana, nuko hanyuma mu mwanya mutoya nyine banafunze inzugi, ntawamenya akantu k'ikibatsi katurutse. Izagirirande zari ziri hejuru n'amabuji, abantu bose 3000 bari barimo, buri wese yari afite buji. Hanyuma uko barimo n'izo buji zaka na zagirirande ziri hejuru, ntawamenye ikibatsi cy'umuriro aho giturutse. Mu Kiliziya umuriro uraka. Wa mupadiri Ugarte twabonye yuko yitwaga Don Juan Ugarte, we n'abahereza baciye mu karyango kari inyuma kajya muri sakristi, hanyuma barafunga. Ntabwo bakaretse gafunguye ngo n'abantu basohoke, baragafunze barahamya barigendera. Hanyuma aho ngaho haguye abantu 3000 muri iyo Kiliziya yose yarahiye, abantu bahiramo abagore n'abana n'abagabo bakeya. Uyu mupadiri Ugarte ntiyigeze anabazwa ikintu na kimwe, yaba uburyo atatabaye abantu ngo afungure umuryango basohoke, ahubwo akabufunga ngo badaca aho muri sakristi bakahanduza bakahayibata. No, bahire hariya, ariko bo kujya ahabujijwe. We arisohokera, aragenda, arafunga, abandi barashya, kandi nyuma akomeza kwigisha indirimbo z'Imana, nako kwigisha ijambo ry'Imana. Ngabo mu 1864 Papa Pio wa 9 yanditse igitabo yise Syllabus.
Iki gitabo cyavugaga yuko hari amakosa ibitekerezo bishyashya by'abantu basobanutse byarimo bishyiraho kandi bidakwiye. Yavugaga yuko gushaka kw'abashakanye, gusezerana kw'abashakanye, kuba Kiliziya Gatolika yihanganira indi migenzo n'imihango y'andi madini, kuba habaho amadini yigenga, kuba habaho abantu batemera Imana, kuba abantu babona ubwigenge, kuba abantu bagendera kuri socialisme, kuba abantu bashobora kwanga umutegetsi w'igitugu bakamukuraho, kuba umupapa ashobora gukurwaho kubera yuko atari mwiza bakamukuraho n'ibiki. Avuga yuko izo ari ereri abantu batagomba kongera gukora. Ibyo byose avuga yuko bikuweho. Hanyuma mu 1870 iryo tegeko Konsile y'i Vatikani iraritora. Iryo tegeko ryavugaga yuko i Roma badashobora kwibeshya, ko papa noneho we kwibeshya bitabaho. Nuko ubwo rero noneho abo yaciraga urubanza akajya rubacira neza, ntawe ushobora kugira gute kumuvuguruza no kuvuga ko yaba yibeshye. Ibyo yabaga avuze byabaga ari byo ngibyo. Mu 1874 nibwo muri Amerika hashyizweho itorero ryitwa ngo ni Abahamya ba Yehova, Témoins de Jéhovah, bakaba ari babyara b'Abadiventiste. Yego, abo rero baje bakaze bahita bavuga yuko imperuka batanze amatariki ngo izagenda iberaho akagenda ahinduka. Babanje gutanga umwaka wo muri 1880 ingahe gutyo sinibuka, ariko hano bavuze nanone mu 1914 ntiyaba, bahita bakorana inama baraterana bati bizaba mu 1925 ntibyaba, bati bizaba mu 1941 ntibyaba, bati bizaba mu 1969 ntibyaba, bati bizaba mu 1975 ntibyaba. Babonye ko bakomeza gutsindwa mu byo bahanura ko bizaba gutyo n'ibiki, bafata igipfuko bashyira ku munwa baraziba barawufunga. Ntabwo bongeye kuvuga iby'igihe imperuka izabera, ahubwo bagiye mu kwigisha ibindi. Muri 1881 nibwo habaye pogrom mu Burusiya, nanone bajya kwica abayahudi. Abihaye Imana bo mu idini ry'aba Orthodox rimwe ryavuye kuri Gatolika, bavuze yuko Rotsar Alexandre wa kabiri, Rotsar ni ukuvuga uwayoboraga Uburusiya witwaga Rotsar umwami se, ngo yaba yarozwe n'umuyahudi. Hanyuma rero abantu bari bateraniye mu mijyi igera kuri 200 baragenda basenya ibintu byose by'abayahudi. Hanyuma ibyo ngibyo byaje kuba no mu 1900 no mu 1907. Nuko nguko umwami yapfaga arwaye, bati n'abayahudi, n'umuyahudi wamuroze, bakahuka mu bayahudi bakica. Nuko ibura nabo nubwo bari kwica ariko barishwe. Twigiye hirya mu 1888 Papa Leo wa 13 yaravuze ngo ntabwo byemewe gusaba cyangwa kurengera cyangwa guha uburenganzira bwo gutekereza, haba mu binyamakuru, haba mu mashuri, haba mu madini, ngo ubwo burenganzira buhabwe umuntu. Nta burenganzira bwo gutekereza afite, bwo kwandika mu binyamakuru ibyo atekereza n'ibindi. Ngo la liberté de conscience ne peut être admise. Mwumva icyo kintu. Uburenganzira bw'imitekerereze bwite ya muntu ntabwo bwemewe. Ngo niba ibyo ngibyo bivuga yuko umuntu ari wese igihe yashakiye ashobora kwanga gusenga Imana tumwigisha akava no mu idini, ibyo bintu ntabwo byemewe, bituma umuntu atekereza. Ntabwo mwemerewe gutekereza, muzabirebe. Ni Papa Leo wa 13 wabivuze mu 1888. Umuntu ntabwo yemerewe gutekereza, ntabwo yemerewe kuvuga ati ibi nibikomba ntabwo ya
agenderaho, agume muri iryo dini, uko bamutegetse gusenga asenga uko nguko, ibindi ntabwo byemerewe. Muri 1895 Papa Leo wa 13 ndetse nyuma ye na Papa Benoit wa 15 nibo abantu bafashe mu mafaranga y'i Roma bayakoresha ibyo bashaka, bakanywa, bagasinda, bagasambanya abagore, bari bafite utuzu bubatse twibanga bajya gusambanyirizamo abagore, bagatanga amafaranga, bakubaka amazu y'amahabara yabo. Papa Leo wa 13 na Papa Benoit wa 15 bavuyeho, ububiko bw'i Roma bw'amafaranga nta kintu kibereyemo, bari bazi gukereya, ati gukereya no gukereya kwa kundi bona bajya kwishimisha. Mu 1897 mu Budage habonetse igitabo cy'umuntu witwa S.E. Verus wavugaga yuko ubuzima bwa Yesu Kristo busa n'ubwa Buda neza. Yerekanye yuko ibice byose bigize ubuzima bwa Yesu Kristo n'inyigisho ze byose byasaga n'ibyo bavanye mu buzima bwa Buda babishyira hariya, kandi akanavuga ati ni nabyo bakoze kubera yuko Buda yabayeho imyaka myinshi mbere yuko Yesu Kristo abaho. Bakavuga bati rero we yaravuze ati narabisuzumye, nimugende murebe ubuzima bwa Buda, hanyuma nimurangiza murebe ubwa Yesu Kristo. Ibintu byose bigize ubuzima bwa Buda ni nabyo bigize ubuzima bwa Yesu Kristo. Noneho uwo Buda yanabayeho imyaka myinshi mbere ya Yesu Kristo, bigaragara yuko habaye gukopiya ubuzima bw'uriya bakabuzana hariya. Uzasome igitabo cyitwa Gilgamesh, muzakirebe. Muri 1900 ubwo niho tugeze hande nari natangiriye cya gihe, niho nashakaga kugira ngo tuzakomeze naho nari nageze, naho nkomeze. Igitabo cya Kiliziya Gatolika cyitwa La Croix cyavuze yuko, cyanditse ku kinyamakuru cyacyo yuko ari cyo kinyamakuru cya mbere cyiza kandi kirwanya abayahudi mu Bufaransa. Kikabivuga nyine kibyishimiye yuko ari cyo gihugu cya mbere kirwanya abayahudi kiri mu Bufaransa. Ngayo nguko rero bavandimwe, ngarukiye ngaha ku 1900, mu mwaka w'1900 niho ngarukiye, kubera yuko ubushize ntangira iki kiganiro nari natangiye ku 1900 nzamura, ariko ngizamo hagati sinagera muri kino gihe turimo. Rero nari nashatse guhera nanone ku mwaka w'1000 kuzamura. Gusa wenda akandi kantu nshobora kubabwira nakameze gutya. Nuko mu 1872 ni nakanoti nzano ku ruhande, George Smith yabonye utuzingo twavuye ininiwe cyangwa ininive twavugaga ku gihe n'ubwami bw'umuntu witwa Gilgamesh, bwavugaga ku buzima bw'uwitwa Gilgamesh. Akaba yarabayeho mu imyaka 2000 mbere ya Yesu Kristo, kandi iyo mizingo n'ubu ngubu irahari. Abajya bavuga ko Bibiliya ari cyo gitabo cyanditswe ngo kera cya mbere kibaho, vuvugure muri jomba ikaramu, muri jomba urutoki mu jisho. Hari ibitabo byinshi byabaye mbere ya Bibiliya. Yego. Noneho ibintu byinshi byanditse mu gitabo cya Gilgamesh, byinshi nibyo byanditse mu isezerano rya kera ry'igitabo cya Bibiliya. Ahangaha ndababwira ko mugiye mugasoma iyo mizingo ya Gilgamesh yavanywe ininiwe, muzasanga isezerano rya kera cyane cyane ku bijyanye n'umwuzure, itangiriro, baragiye babikopiya muri icyo gitabo.
uko byanditse muri icyo gitabo cyabayeho mbere kuko cyanasohotse mbere niko byanditse muri bibiliya mu gitabo cy'isezerano rya kera. Uwumva yumvise, si ngombwa ko mvuga byinshi. Ubaturwa arabaturwa, ubatwa nabatwe.